kura umuntu ku cyavu ikamwicazanya n'ibikomangoma. Umuntu wese wakijijwe akakira umwami Yesu, Yesu amukorera ibintu bikomeye. Rero Pastor Theogene iyo atagira Yesu ntabwo yari kuva hari ahantu, kuko hari abana benshi n'uyu munsi baheze hariya batazigera yenda ntago mbize mu makuru, yenda imiryango yabo sinyizi. Nanayoboye itorero ry'akarere ka Kamonyi, sinaje ntabwo nashoboye kumenya abo bantu ngo banansange yenda banambwire, ariko si ukuvuga ko badahari, birashoboka ko banahari. Ariko umuntu wabaye wamamaye kuriya ntabura bene wabo. Iyo wabaye umuntu ukomeye ku rwego nka ruriya Imana yari yamwamamaje, n'uwo mu miryango yo hirya n'undi, kuko Abanyarwanda burya Abanyarwanda turabavandimwe. Ngiye niko mbitekereza, ariko sinshaka kwinjira mu mateka y'imiryango yabo. Ariko rero n'abandi bazahaye n'uyu munsi bari kumva iki kiganiro turimo tubagezaho, ni bihe Yesu, bihe umwami Yesu azabageza ndetse n'aharuta aho pasiteri Imana yamugirije. Rero numva jewe iriya mbona ari imirimo y'Imana, ni imirimo y'umwami Yesu, ni kuri Yesu akora umuntu ahantu habi akamujyana heza. Umugisha wo kubana n'umushumba wacu Pastor Claude muri studio za Excellence TV. Uraho neza mushumba? Muraho neza. Amahoro, Imana irabarenze neza. Imana iraturinze n'amahoro. Araciye iminsi tudaherukana, ngira ngo ni imirimo yagiye iba myinshi ku mpande zose, ariko Imana ishimwe ko twongeye kuboneka kugira ngo tugire icyo twaganiriza n'abakunzi bacu badukurikira kuri Excellence TV. Imana yacu nishimwe. Mbere yuko dutangira rero ikiganiro cyacu twabateguriye, ndifuza ko abanza ugasenga Imana, noneho tukaza tugaruka mu kiganiro tumaze gusenga Imana kugira ngo imitima y'abantu bakurikira ikiganiro cyacu izagubwe neza kandi bazagire byinshi bungukira mu kiganiro tugiye gukora. Murakoze. Mbere yo gusenga ndagira ngo mbasuhuze abakunda gukurikira ibiganiro binyura kuri iyi chaîne. Yesu ashimwe cyane. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimira ko wadusezeranije ko igihe cyose tuzavuga izina ryawe uzabana natwe. Rero turagushimira kubw'uyu mwanya tugiye kumara tuganira n'abagukunda n'abakunda ijambo ryawe. Ngwino ubane natwe rero twese twungukire imbere yawe, tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana yacu nishimwe. Mushumba twaherukaga ahangaha muri izi studio kuganira ibintu bitandukanye bijyanye n'imbaraga ze muri Kristo Yesu, bijyanye n'inyigisho z'umwuka wera za Pentecote. Nyuma yaho haje kubaho ibyago, abakozi b'Imana batandukanye bagenda bitaba Imana, harimo n'umushumba abantu benshi bakundaga witabye Imana, igikuba kiracika, Pastor Theogene. Pastor Theogene yitabye Imana, igikuba kiracika, abantu bose ubona igihugu cyacitse umugongo, itorero ryacitse umugongo muri rusange. Nawe wamenye amakuru y'urupfu rw'umushumba Theogene? Amakuru narayamenye, birumvikana twese yari inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'incamugongo. Rero iyo nkuru twese yatugezeho kandi iratubabaza, yaratubabaje cyane. Yaratubabaje cyane, ariko mu by'ukuri abantu baramutabaye ku bwinshi. Ese washoboye kumutabara wowe? Naramutabaye, nari mpari, nabonye uburyo abantu bari benshi cyane hari Nyarugenge kuri ADPR, hariya bita mu Gakinjiro, mu rusengero, hari urusengero rujyamo abantu benshi bagera ku 5,000. Bari bakubise abantu baba benshi ku rwego rukomeye. Nanjye rero nari mpari kuko nagombaga kumuherekeza bwa nyuma, narashoboye no kugera Rusororo. Naho abantu bari benshi cyane ku rwego abantu banageze yenda naho hariya ku isanduku ye mubiri we wari uri, n'abantu abahageze n'abari hirya no hino hose bari bagose, bari benshi cyane mbese. Rero naramutabaye kandi nagombaga no kumutabara kuko ni umukozi w'Imana. Birumvikana ni umushumba mugenzi wawe wari witabye Imana,
kandi n'utari umushumba n'abakristo basanzwe nabo turabatabara rwose n'abakozi b'Imana nk'abashumba kubera cyane cyane ko ari n'intama zanyu. Imana iguha umugisha. Ese Theogene ubusanzwe mbere yuko yitaba Imana akora rero impanuka akaza gupfa agakorera impanuka i Bugande, wari usanzwe umuzi Theogene? Pasiteri Theogene ndamuzi cyane kubera ko akiri n'umusore. Urabizi ariya masengesho dusenga ku wa gatatu Nyarugenge, ni amasengesho nagize igihe kinini cyo kuyayobora nkiri umubwirizabutumwa bwiza n'igihe wayayoboraga. Theogene ari mu bantu twatumiraga akaza kudufasha mu ijambo ry'Imana. Muzi rero akiri umusore aturuka hariya ku mudugudu wa Kiruhura cyangwa se ku itorero rya Kiruhura rigihari, naho habaga amasengesho yo kuwa kabiri, twe rero tugasenga kuwa gatatu. Twaramutumiraga rero kandi yaheshaga umugisha baga bari mu masengesho. Turamuzi rero cyane cyane. Ndetse uretse kumumenya cyane cyane ku bintu bijyanye n'ahantu Imana yamukuye mu biyobyabwenge, ku muhanda, mu bana bo ku muhanda, Imana ikamuha agakiza ikamuvana aho ngaho, ariko nyuma yaho ubuhamya yajya agatanga cyane cyane bujyanye n'ibyo ngibyo, ukuntu Imana yamugiriye neza ikamuvana ku muhanda, mu biyobyabwenge, mu kunywa urumogi, mu kunywa kore, mu kunywa esanse. Nyuma yabo ni gute umuntu Imana ishobora kumuhamagara muri buriya buryo agakizwa agahinduka akaba umukozi w'Imana waje kugera ku rwego Pastor Theogene yari ariho? Ubuhamya bwe ukuntu Imana yamukuye ahantu habi, anywa ibiyobyabwenge, aba mu bana twakwita kera babitaga mayibobo. Ubuhamya bwe twese turabuzi ndetse aza gukizwa, Imana imuha agakiza. Utise ni gute rero umuntu wari uri muri bare y'abana bo mu muhanda yaje kuba umupasiteri cyangwa se umukozi w'Imana ku rwego rungana kuriya twabonye? Mu by'ukuri kubazi Yesu n'imirimo ye, imirimo ya Yesu ni kuri yakora. Umwami Yesu ni kuri yakora, akura umuntu ahantu habi. Bibiliya iravuga ngo ikura umuntu ku cyavu ikamwicazanya n'ibikomangoma. Umuntu wese wakijijwe akakira umwami Yesu, Yesu amukorera ibintu bikomeye. Rero Pastor Theogene iyo atagira Yesu ntabwo yari kuva hariya hantu, kuko hari abana benshi n'uyu munsi baheze hariya batazigera baba n'abantu bazima, batazigera baba abantu b'abagabo cyangwa se abandi ngo b'abagore bizihiye u Rwanda kubera ibyaha, kubera amateka mabi abantu bashobora gucamo. Theogene rero yashoboye guhishurirwa umwami Yesu, Yesu amugirira neza, amugeza kuri ya rwego. Rero numva nk'umupasitori iriya ni imirimo ya Yesu pe. Abantu bose ahubwo icyaduha bose n'abandi basore n'abakobwa bazahaye, murabizi ko yari afite itsinda ryitwa inzahuke, abantu bazahutse. Rero n'abandi bazahaye n'uyu munsi bari kumva ikiganiro turimo tubagezaho, ni bihe Yesu, bihe umwami Yesu azabageza ndetse n'aharuta aho pasiteri Imana yamugirije. Rero numva jewe iriya mbona ari imirimo y'Imana, ni imirimo y'umwami Yesu, ni kuri Yesu akora umuntu ahantu habi akamujyana heza. Warakoze cyane. Yesu akura umuntu ahantu habi akamujyana heza. Nyuma rero, nyuma y'urupfu rwe hagiye haza inkuru nyinshi zitandukanye, amagambo menshi atandukanye avuga ku bakozi b'Imana, avuga ku rupfu rwa Theogene, bigendanye no kandi bamwe ari abakozi b'Imana, abapasiteri, abapotre, bavuga ngo Theogene ngo yaba yaratangweho igitambo. Ni gute wowe ubyumva? Ni gute wabisobanurira abantu bakurikira umuntu w'Imana ashobora gutangwaho igitambo ari umukozi w'Imana kandi yakoreraga Imana, noneho bakamutangaho igitambo? Birababaje mu by'ukuri. Abantu bavuze ibintu byinshi, hari ababivuze bamwe wenda bitewe n'uko batabizi, hari n'abandi babivuze wenda bafite izindi mpamvu, cyane cyane ko ku mbuga nkoranyambaga
hari n'igihe umuntu yishakira akantu nyine akagashyiramo kugira ngo abantu bashobore kuba bamukurikira. Ariko jyewe nk'umupasiteri uzi Pasiteri Theogene, uzi uburyo yagiye akorera Imana, cyangwa se ushobora no kuvuga no ku bandi bakozi b'Imana, ndagira ngo wenda nkure abantu mu rujijo, jyewe mbabwire uko mbyumva kandi nyobowe n'ijambo ry'Imana. Umukozi w'Imana wese uriho igihe kizagera atahe. Umuntu wese afite igare rye. Muri mbye yaravuze ngo Yesu nzi ko ufite amagare 1000, ngo harimo n'iryo wangeneye. Ngariko icyo nzi cyo nuko wanteguriye kuzagera mu ijuru amahoro. Hariho uburyo Imana isaruramo abantu cyangwa se icyuramo abantu. Hari inzira nyinshi Imana yateguye. Ubundi ngo kugira ngo umuntu apfe hari ibintu bitatu bihura. Aho azapfira, umunsi azapfaho cyangwa se azapfiraho, n'isaha. Tuvuge niba umuntu azagwa, reka nsubiremo, aho umuntu azapfira, isaha azapfiraho n'ikizamwica. Ubwo ndashaka kuvuga ko kugira ngo igare rijyana umuntu cyangwa se gupfa k'umuntu bibe, ibyo bintu bitatu birahura. Aho umuntu azapfira, agasozi azapfiraho, umunsi n'isaha azapfiraho n'ikizamwica. Ibyo rero nibyo twakwita igare rijyana umuntu. Ibyo bintu bitatu iyo bihuye arapfa uko byagenda kose. Pasiteri rero icyo navuga, ibi ngibi biba ku muntu ukijijwe n'umuntu udakijijwe. Ariko noneho ku bantu b'Imana, kuvuga ngo umuntu nka pasiteri cyangwa se umuntu usenga bamutanzeho igitambo, wakwibaza ninde wamutanzeho igitambo? Ese ni Imana? Ko pasiteri akorera Imana, ni umukozi w'Imana. Ese yamutanzeho igitambo gute se? Jyewe rero biriya ntabwo mbyemera. Keretse umuntu w'Imana, yenda baraguzaga abajya guterekera, abajya mu bindi bigirwamana, indi misengere. Tuzi abantu bajya basenga ibitari Imana, bakajya mu bindi bihugu za Nigeria, tujya twumva mu Buhinde n'ahandi, yenda aho ngaho batangaho abantu babo ibitambo. Ariko uri umuntu w'Imana wakijijwe, ko Bibiliya iravuga ngo iyo dukijijwe Imana ituzurana na Kristo, ikatwicaranya na Kristo hehe? Mu ijuru. Nta muntu ufite ubushobozi bwo kujya gufata umuntu uri mu rutonde rw'abakozi b'Imana mu ijuru ngo bamutambeho igitambo. Ibyo ntabwo mbyemera. Ubwo umuntu wakijwe neza, wakiriye Yesu, ntushobora kumushika ngo umukurure ujye kumutangaho igitambo. Ntabwo bishoboka. Biriya ntabwo byemera. Biriya ni ibintu abantu bavuga yenda kugira ngo bashobore kubona ababakurikira, cyangwa se bakabivuga batazi ijambo ry'Imana. Ariko umuntu wamaze gukizwa neza by'ukuri ntabwo bamutambaho igitambo ngo bikunde. Urugero ni Mose Satani yashatse kuza kumutwara yamaze gupfa, ariko Imana iranga. Ntabwo rero gupfa kwa Mose byaba igitambo ngo bamutanzeho igitambo, ntabwo bishoboka. Kuko Mose yari umukozi w'Imana, Imana yashimye ko ataha kandi iramwakira. Ntawaza rero ngo agire ikindi kintu yamukoraho cyangwa se anagimukoraho ataranapfa. Biriya rero ntabwo ni ibitekerezo by'abantu kandi nabo bafite uko batekereza. Yego, urakoze cyane mushumba kuvana abantu mu rujijo. Ubwo abantu bari bajya babivugaho ibintu byinshi bitandukanye, babeshyiraho za komantere zitandukanye. Ndumva aho ngaho barasobanukiwe. Ntabwo umuntu w'umukozi w'Imana, umuntu usenga, abadayimoni bamufiteho ububasha bwo kuba yatambwaho ibitambo. Ikindi abantu bakomeje kwibaza nyuma yaho ni ikijyanye n'umuvandimwe we wadutse nyuma y'uko amaze kwitaba Imana, bamaze no kumushyingura. Akaduka akavuga ngo Theogene yaramwihakanye, ngo yavugaga ko nta miryango afite, kandi mu by'ukuri ari umuvandimwe we bavindimwe kuri nyine. Ese nabyo bahora byumvishije? Ibyo ntabwo nabyumvise, ariko kuvuga ko yamwihakanye, yenda ko mbyumva, kuvuga ko umuntu adafite imiryango bivuze ko yenda yaba ashobora kuba afite umuntu umwe usigaye cyangwa se babiri, ariko tukurikije
jenoside yabaye muri iki gihugu, umuntu ashobora kuba afite abantu, umuryango mugari, abantu benshi cyane. Iyo usigaranye umwe cyangwa babiri rero rwose kuvuga ko nta bantu usigaranye umuntu yabyumva afite ugereranije n'abo yari afite. Oya, mu itangazamakuru bavuga ko nyine ngo yavugaga ko yarokotse wenyine akarokoka na nyirasenge umwe, ariko nyuma yaho twagiye tubona habonetse abandi bantu mu bitangazamakuru bitandukanye, ba nyina wabo benshi, n'uwo murumuna we, mbese abantu mu miryango batandukanye, kandi hagiye haza inkuru nyinshi zitandukanye, ariko ngira ngo uko dusobanuriye birashoboka ko. Ariko hari n'ikindi yenda ntago mbizi ayo makuru, yenda imiryango yabo sinyizi, nanayoboye itorero ry'akarere ka Kamonyi, sinaje ntago nashoboye kumenya abo bantu ngo banansange yenda banambwire, ariko si ukuvuga ko badahari, birashoboka ko banahari. Ariko umuntu wamamaye kuriya ntabura bene wabo. Iyo wabaye umuntu ukomeye ku rwego nka ruriya Imana yari yamwamamaje, n'uwo mu miryango yo hirya n'undi, kuko Abanyarwanda burya Abanyarwanda turabavandimwe, ngewe niko mbitekereza. Ariko sinshaka kwinjira mu mateka y'imiryango yabo, ariko burya umuntu iyo wabaye pasiteri ukaba umupasiteri w'icyamamare nka kuriya, ahubwo bashobora kuba baraje ari bake, bari no kuza banaza ari na benshi kuko niko mbyumva. Yego, urakoze cyane. N'ubundi ntabwo ikiganiro cyacu nifuza ko kiza gutinda cyane, ariko ko tujya mu ngendo, cyane cyane abakozi b'Imana, ariko mudutoza tugasenga. Niba tugiye kugira urugendo rurerure rwo mu modoka cyangwa iki, tugasenga tuvuga ngo tukirukana abadayimoni bateza impanuka na accident. Bishatse kuvuga ko Theogene ashobora kuba yaragiye mu rugendo atirukanye abadayimoni bateza impanuka. Ubwo ndasubira muri bya bintu navuze bitatu. Ikizica umuntu iyo gihuye n'aho azapfira n'isaha azapfaho, uko watokesha kose. Ari amasengesho yirukana abadayimoni bateze impanuka ntagakora. Ibyo bintu bitatu byahuye, iyo bitatu bihuye, ari amasengesho nta kintu aba kimaze. Dushobora kuba buri munsi dusenga ntibihure, ariko iyo bihuye biba birangiye. Biriya ikizakwica aho uzapfira n'umunsi n'isaha uzapfaho. Rero tujye turagusenga, tugiye gukora ingendo, tujye twiragiza Imana. Buriya urupfu umuntu yirukana nka ziriya, ugongwa n'ikamyo, ukagongwa na bisi, buriya ntabwo ziva kuri Satani. Jewe mu bintu byambabaje ni ruriya rupfu rwa Pasteur Theogene, rwarambabaje cyane. Ahantu nari ndimo ngenda mu modoka ndi kumwe na Pasteur Karisti, muzi Rubazinda, ni inshuti yanjye. Noneho nanjye kubera kubabara cyane shiduka navuze n'ibintu bitewe nuko nakababaro, ndavuga ririya gare kuko ni igare ry'umukozi w'Imana, umuntu w'Imana wakoreye Imana ashoje kuriya kubera iki? Niyo urebye imodoka, ukuntu imodoka ye kiriya kibisi cyayuriye, uribaza ko kandi n'ikintu kinababaje bavuga ko batahise bashiramo umwuka, batahise bapfa. Ariko kubera ko n'igihugu barimo ni igihugu kitagirangira ngo hari batatabaye byihuse, hari n'abandi bavuga kwinshi, bavuga ko hari n'ikimodoka cyaje kujya kiterura, noneho cyaterura ngo kongera ikikubita hasi, bakongera mbega bagakomereka. Birambabaza, ndibaza ariko ririya gare ni igare ry'abakozi b'Imana koko? Numva birambabaje, ndavuga ririya gare umuntu wakoreye Imana ntakwiriye gutaha kuriya, ntakwiriye gupfa kuriya. Nari mbabaye. Noneho barambwira ati ariko Claude nawe nkawe nk'umupasiteri ibyo nawe urabivuga koko? Igare se Imana, urupfu se rwiza n'uruhe? Nabitekerejeho, ariko babatse urupfu rwiza n'uruhe? Ko urupfu rwose ni urupfu, wakwicwa n'iki byose. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, wasenga, wakwirukana impanuka. Rwose ntabwo ari urupfu ariko mushumba. None umuntu upfa rw'ikirago ashaje n'umuntu upfa kuriya n'impanuka, izo mpfu ushobora kuzigereranya? Ntabwo wazigereranya. Ego hari abantu niko bambwiye, ndavuga ngiye mbivuze nk'umuntu wahungabanye, munyihanganire icyo kora ruriya rupfu rurambabaje. Ariko icyo nakuyemo nuko isomo nakuyemo nuko igare rijyana umuntu ntabwo amagara atujyana twese asa. Hari ushobora kuryama neza
akitaba Imana. Buriya mu ntumwa za Yesu uwashoje neza urugendo ni uwitwa Yohana intumwa. Abandi hari abavaga ku dusongero ku gasongero k'urusengero bakabakubita hasi bagasandara kandi barakoreye Imana. Hari abo bakereye amajosi, hari abahuye n'ibintu byinshi by'impfu zibabaje. Uyu rero Theogene nawe urupfu rwe mu by'ukuri rwaratubabaje, rwari rubabaje, ariko icyo navuga ni uko ubwo twasenga iyo Imana yashimye kutaha kuriya, ntabwo isengesho ryakuraho icyo Imana yemeye. Sinzi niba unyumvise. Isengesho twasenga kwirukana abadayimoni, kwirukana impanuka, niba Imana yaravuze ko umuntu azataha habayeho accident, ubwo ni uko nguko nyine. Ni nk'uko muri Bibiliya hari abo bakereye mu giti nka Yesaya, bamukereye n'urukerezo mu giti rwose baramwica arapfa. Bivuze ko rero urupfu rw'abantu b'Imana icyo Imana ireba ni iherezo gusa, ariko umubiri uko wababara ushobora kubabara, cyangwa se Imana ikagira uwitegura ntababare, nabyo nibyo ni byiza, ntibizatubuza gusenga, ariko icyo Imana yahisemo cyo kiraba. Icyo Imana yahisemo cyo kiraba. N'ubundi turimo turegera umusozo w'ikiganiro cyacu, kugira ngo abakunzi bacu ndetse n'abakundaga umushumba Theogene dukomeje kubabwira ngo nibihangane, kandi natwe twaramukundaga, ari umukozi w'Imana wafashe imitima y'abantu benshi batandukanye. Kuba turimo tuvuga ibi ngibi twaratinze kubivuga nuko twe twari tubabaye cyane. N'uyu munsi nza hano muri studio za Excellence TV, hari umuntu unzanye ariko aje avuga ati Theogene urumva urupfu rwe ruracyari mu bantu, kandi nta nubwo ruzigera rugira gute rusibangana, kubera ko ni umukozi w'Imana. Ni nk'uko tujya twibuka ba Mose, abantu bose bagiye basoza urugendo. N'ubu ngubu nkubwiye urupfu rwa Yesaya ndetse n'intumwa za Yesu. Iyo uri umukozi w'Imana rero, no mu rupfu rwawe bivuga ubutumwa. Ariko kuba twaranatinze, nta nubwo twanatinze cyane, ariko nanone igihe cyari iki kugira ngo tugire icyo tubivugaho. Rero nanjye nagira ngo nihanganishe umuryango wa Pasteur Theogene, kandi nihanganishe ndetse n'itorero yakoze umurimo w'Imana, ariko n'abanyarwanda. Amatorero atandukanye yagiye akora, ntabwo yari umunyedini, yari uwihaye Imana, ahantu hose yahakoze umurimo. Ariko Pasteur Theogene rero ntabwo yigeze aba umunyedini ngo agume agire abo yanga kubwira ubutumwa bwiza, ahubwo yabaye umuntu ubwira abantu bose ubutumwa bwiza. Ahubwo twanabwira n'abandi ko ubutumwa bwiza ari ubwa bose. Ruriya ni urugero rwiza ku bakozi b'Imana. Ntabwo umuntu akwiye kugira abo abwiriza abandi ngo abareke, ahubwo akwiye kujya ahantu hose akabwiriza ubutumwa bwiza. Rero mbwire kandi n'abantu bavuga, baba n'abahanura, ko harimo abavuga ko biri mu byo yazize ko kugenda ajya mu matorero atandukanye akavuga ubutumwa. Nabyo barabivuze se cyane ko Imana imuhannye se ubwo? Oya, ngo ayo matorero nyine gashobora kuba ariyo yamutanzeho ibitambo. Ubwo yabahombye niba umuntu wazanaga ubutumwa bwiza. Nyine bavuga ko kugenda mu jarajara ajya mu matorero atandukanye ngo ageze ayo matorero ashobora kuba yaramutanzeho ibitambo kugira ngo buriya ntabwo ibyo bintu mbona atari ukuri, kubera ko genda bamutangaho igitambo akaza akaba uwabo, akajya aba pasiteri w'iwabo. Yenda nk'uwajya kumutangaho, yenda kujya ahantu bakamushika niba bishoboka, akaza yenda akaba yarabaye ab'iryo dini ryamushakaga. Ariko kumutangaho igitambo kugira ngo apfe, kandi yafashaga kwamamaza ubutumwa bwiza, numva icya mbere niba akorera Imana, ntabwo Imana yakwemera ko undi umukozi wa Satani aza agakwica kandi ukorera Imana. Bivuze ko kugira ngo apfe yitaba Imana, nuko Imana iba yabonye ko igihe cye kigeze. Numvise ko Imana yari yamuteguye, imuteguza ko agiye gutaha. Icyo rero wenda dushingiye ku buhamya bw'umudamu we n'abandi basenganye, Imana yari yabateguye, irabwira iti mugeni agiye gutaha. Rero ntabwo umuntu watanzweho igitambo Imana imwita umugeni.
icyo rero rwose abantu bacyumva. Ariko nayo ngiye kubwira n'abahanuzi, abantu bahanura, nagiye numva abantu bose bahanura, narabibonye kuki batabimubwiye mbere bajya kubibwira abantu ko babibonye bashaka iki? Njye ntabwo birambyemera. Niba warabonye ubutumwa bw'umuntu umushyire wenyine hanyuma uceceke, naho kuza kubivuga nyuma. Hari n'abavuze ngo muri iki gihugu ngo hari n'abantu bakomeye bagiye kwitaba Imana mu kwezi kwa gatandatu, kandi ngira ngo uretse no mu Rwanda ni Burundi nta witabye Imana, no muri Tanzania no muri Uganda. Ubwo rero basuzume neza ubuhanuzi bwabo, babusuzume, bajye bareka kuvuga ibintu bitera abantu kwibaza koko ku mpano z'Imana. Simpakana ko impano z'Imana zidakora, zirakora, ariko abantu bajye bitonda cyane kujya gusohora ikintu ubanze usabe ibimenyetso ariko unakibwire nyiracyo. Ndumva aricyo navuga. Mu gusoza ndagira ngo bashimire, kandi mbashimire ko mwakurikiye iki kiganiro. Mukomeze tubaza ibintu byose umuntu yabivugira aha ngaha, mushobora kutubaza mukoresheje nomero zo kuri Excellence, ngira ngo barazishyiraho. Nanjye izanjye ni 783 9 6 8 22 0783 9 6 8 22. Ni byiza ko utanyuzwe nda nibyo tukamusobanurira. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Yego mushaza ukomeza gusengera abantu b'Imana bakurikiye iki kiganiro twakoze, kandi unasengera umuryango wa Pastor Theogene kugira ngo Imana ikomeze kuwukomeza, umudamu n'abana ndetse n'ababana be bo ku muhanda yagiye atora azana akabashyira mu rugo iwe, kugira ngo Imana ikomeze kubakomeza bose muri rusange. Yego, mbere y'uko nsenga hari n'ubutumwa natanga. Pastor Theogene yakoreye Imana ndetse yasize abana, kandi abantu benshi bavuga ko bamukunda. Je numva abantu bamukunda mu by'ukuri bakwiye kubigaragariza umudamu we n'abana be, hanyuma abana be ntibakagira icyo babura, kandi se yarakoreye Imana. Ikindi nabari abana yari afitiye urukundo, abasigaye ni ukugaragariza bari abana urukundo. Reka dusenge, kandi turizera ko Imana izabashoboza mu izina rya Yesu. Mana turagushimisha imitima yacu, humugisha iki kiganiro, kandi ni ikiganiro cy'ijambo ryawe, abacyumva gisubiza ibibazo bibazaga, kandi ukomeze kuturinda no kurinda ubugingo bw'abawe. Dusengeye umuryango Pastor yasize, uwurinde ukomeze, kandi uzabageze aheza cyane, haruta cyane ndetse naho yatekerezaga kuzabageza, kuko uri Imana itugambireho ibyiza. Umugisha umuntu wese ukurikiye izi nyigisho, umugisha abera bose, umugisha abanyarwanda, umugisha abantu bose. Tugushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu. Amen.